Watangiye abanyamakuru ukuntu mwirirwa muyobya abaturage. Ninde wakubwiye ko ruswa ari ikosa? Ruswa ni icyaha. Mugomba gutandukanya ibintu. Umuntu wa mbere ukwiye kwibazwa ni leta. Ushobora ute kumbwira ko wubatse inzu aho hantu hari mudugudu, aho hantu yewe hari n'abari muri njyanama, akagari ni hirya aha, ibiki ntibabibone, bakabibona ari uko zimaze kuzura? Biriya byo birimo n'ubugome bukorwa n'inzego za leta zibikoreye abaturage. Leta igomba kureberera. MINALOC rwose nimenye ko kiriya kibazo ari icyayo. Ibyo rwose ndabivuga nemye. Uriya muturage we ashyiramo ubujiji n'iki, no kuvuga ngo ese ubundi nabigenza nte, ngo ntawe urwana n'umuhamba, ngo ntawe ugize gutya. Ibyo biranga, ariko inzego za leta ziri hariya hasi, nta mudugudu ntamenye ko uriho wubaka nande umunsi wo gusenya irego, nta n'isoni bafite, bagashorerana uwo murongo wose. Bariya mba numva aribo nafatagiye nkabafunga.